Ruga, uzi guhitamo pe! Rwose nanjye uyu mukobwa nifuzaga ko yambera umukazana, none dore amata yabyaye amavuta. Enda wongere ukora aha rwose. Harya mwana warambwiye ngo witwa nde? Muteteri. Rwose urabona ko ari umukobwa ugifite umuco, ugifite amasoni. Rwose nanjye naragushimye, ndanagushimye pe. Ahubwo Ruga, ndaje mbashakire gafotozi abamfotorere kano gafoto. Rwose pe, muraberanye, nawe uzajya ukareba wishire. Mama, murakoze ni rwose, warakoze kandi kunyemerera umwana. Warakoze cyane. Ruga, sinari nzi ko uzi kurambagiza gutya pe. Urumva. Ariko ko nzi kugira amasoni, nitonda, wamutinyutse ute? Ruga, uzantera iyo nkuru. Mama, ni inkuru ndende, ariko nk'umusore nyine w'umusirimu uragerageza ugatera intambwe. Rero nageze ntera intambwe, bw'amahirwe arankundira, ntiyambenga rero. Warakoze cyane. Umeze neza ariko? Meze neza. Okay. Umukunzi wanjye ni uyu nyine. Mwana we, enda mpobera, mubera rwose, ndakwishimiye cyane cyane. Ariko rwose ndanezerewe, ndabona uzambera umukazana mwiza. Ruga, uzamukunda umukundwa w'akazi pe, uzambwire ko ibi bintu byakunanira. Oya, nzagerageza uko nshoboye. Ariko nongere ngushimire, muze tugere mbakire. Ntabwo umukazana yagenda atanyweye amata muri ino nzu. Ngwino, ngwino mwana wawe, ngwino ugere no mu nzu mama yiga baby. Ubundi rwose ufite imfura y'umukobwa isa na se pe. Reka, harya ubu ni abakobwa gusa ufite? Ni abakobwa gusa. Kakagwa kahera ko ndi kumva njye nacika agatege gake. Oya nywa, harya njye nakubwiye ko umwana mfite ari umuhungu? Nanjye mfite umwana w'umuhungu rwose mwiza. Ese kandi ari mu kigero cy'umukobwa wawe? Bari mu kigero kimwe ari we. Umwana utazamunzanira ku mukobwa. Ha. Kandi kugenda ncika agatege gake. Oya, ariko nywa, nta kibazo, nywa nta. Akagwa kawe bakengesheje ikintu ni ibitoki byo mu cyaro. N'ibisanzwe, soma soma, nta kibazo, kameze neza karengeza. Mujyambere, mujyambere. Waribonye rya shyano mujyambere yahoraga nkangisha? Nze nkwereke ikintu ngukorera. Oh. Kumbe mukuru wanjye yararokotse. Ariko se abayeho ate se? Ubuzima arimo bumeze bute ko agakobwa kanjye ubundi gahangayitse? Ararya se? Umwana wanje kumuzi uko? Ubu nta muntu wantabara koko nkaba meze muri aka kantu? Oh, umukobwa wanjye, mana, umeze ute? Mana, mfashiriza umwana wawe wose, ukomeze umurinde uko wamurinze, abagome bagumye kumukurikira. Yemwe, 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 mwana wawe, mwana wawe koko. Ah! Ah! Mwana wawe, mwana wawe koko bawe. Ndetse bandi bameze ati kuko nanjye nzi ko navuye, ntabwo azi ko ni mu murongo umeze gutya. Ndetse umeze ute, mwana wanjye? Komera, Imana irakureba kandi nanjye nzakomeza cyane, hari igihe tuwazongera tukabonana, mwana wanjye. Buretse, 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 haje umuyaga aho muri kate. Sinakubwiye ko iyo uri kuyungurura hakaza umuyaga? Uburetse. Ubwo se mu wundi utwara nyine? Ntabwo twara nyinshi, ariko umenye ko kugira ngo agwire, dore nk'igihe naherense kurira ntirarajya. Ari inkuru nakubwiye. Ese ubu ntuzandamirwa muri kate kuhora? Ariko usigaye noneho ukura hehe amahoro yo kuba ufite inkuru utambwiye, ukicara ukamara umwanya ungana gutya? Ahubwo gute nahindutse, nsigaye numva nshaka kuvuga inkuru z'abasore. Noneho uza agashya. Ni wa wundi? Wa wundi nyine ukama. Hakurikiyeho iki? Cyangwa yagukurikiye, yaguherekeje kugeza? Kuri kumuvuga ari umwe, bavuga ari babiri, we na mama we. Na mama we kandi? Mama we. Noneho umva, Yesu we! Mutete, kaka kanya bitaranacamo aguhuje na mama we? Noneho umenya ari we mugisha wanjye, menya uyu ari we muryango Imana yangeneye, umenya urushako rwanjye ari hariya. Mbese uzi ikintu cyane ubwoba? Mama we twari turimo turitoza, ngiye kumva numva mama we, kuko mbere twabanje kuganira akajya anganiriza ambwira ngo umwana wanjye, ngo murabona, akaneza utubu kwiza. Nyuma reka azapfa. Yesu we, biba mpita n'isoni zo kubikubwira. Ese mwitoreze ku mama we? Yego, iwabo, ya nzu nziza twitorezagamo nini, n'ubundi niho baba. Sinigeze kujyanayo cya kizu cyiza nk'ikiyeko hahandi rero mu gikari, handi hirya hari ibya Iwabo ni mu bakungu burya. Abakungu bateye ubwoba, kandi batarabaga inaha nyine ari bashyashya. Uzi se mama we yampamagaye bari kumwe, umutima urateye, umutima numva urandiye, ngo ngumva nkubwire ngo mwana wa. Akuze ni umubyeyi mwiza, ngo umwana wa. Nkegera imbere ya Rugamba, ariko ikibazo nahise mbura amagambo mvuga, numva ndatitiye, numva nyine mbizi ibyunzwe. Mama wese ukuntu yavuze. Kanga ko na mama we yagukunze. Cyane, ngo buriya ngo maze n'igihe ngabigenzura, ngo yabonye ngo njye na Rugamba ngo dukundane. Ehehe, ahubwo umwana we yaguteraho ijisho abamureba. Ngo na mama we ngo yaramucunze, ko yarabonye. Azi yuko mama twari turimo turaganira, mubwira by'uko noneho nshobora kuba nitegura gushaka, arabyishimira, Ariko nkumva ababyishimira ndetse. Arabyishimira. Amaze kubyishimira, iyo kubona mbona arambwiye ngo reka nkwereke n'ubundi twari turi kumwe wo mu kazana, agiye kunyereka, ngiye kumubyina ngwa mu kantu, ndijijisha, ndeba hepfo, ndeba ruguru, imanganya. Wabasha uko nshoboye kugira ngo atarinyuzamo. Mfa kwemera nyine karungu. Yego mwami, none se uwo mubyinnyi niwe ashaka ko ugira umugore? Yego. Mu bigaragara nyine bamaze no guhuza ukuntu mufitiye. Uzi yewe ikintu numva kinyamirwa. Ndakumva. Wowe ibi bintu byihutishe uhita umwereka Murekatete, noneho kuko meri wawe yubaha ikintu wakunze, hari igihe ariwe yahita ahitamo ukabyihutisha. Sinzi ko ari ibintu biraza kuza koroha cyane ko buriya mama wanjye agira amahane. Biragaragara. Rero kumwumvisha ibintu afite mu mutwe wiwe ushaka kubikuramo ushiramo ibyawe, sinkeka ko ari ikintu gishobora kuza kunyorohera. Ariko ngewe mba mbona rwose pe Murekatete ni umukobwa mwiza, n'umubyeyi wese yakwishimira ko yamubera umukazana, ni ukuri pe. Ahubwo wowe ikintu ugomba gukora, bikore vuba, ntubitindane, aho kugira ngo ukomeze umuhe umwanya wo kwishyiramo uwo mubyinnyi, ahubwo wowe muhe umwanya umwereka Murekatete urebe. Ubu ni ngewe pe, nubwo uwo mubyinnyi ntamuzi, ariko pe nta mukobwa waza ngo arute Murekatete, ni ukuri. Ibyo uvuga ni ukuri. Ese uwo mubyinnyi we ni uwahe? None ibaze kubona mama we yarambengutswe. Tayari ubu bakujyanye ati iki se? Nahageze nyine mama we wahita ambwira ngo ruga, ngo rega ngo narakureba da, ngo ureba akana ko mu jisho muteteri, ngo dore umukunzi wawe. Mpita mbona Rugamba nawe agize isoni kuri mama we, ahita akanura aramureba, nanjye mpita nkanura ndamureba, nkumva umutima we numva mbuze amahoro. Do mwari mumeze nka gutya, umutima umwe uvaho ujya undi ujya undi ujya. None si uko mureka ubona njyewe nyine ibi bintu bya mama we se yabihaye umugisha. Yabihaye umugisha nyine, kandi yavuze ngo ndabishimiye ngo bana banjye. Urumva ntabwo yongeye guhita amuvuga wenyine, yahise adufatanya akajya avuga ngo njyewe ngo na Rugamba ngo turi bana banjye, ngo bana biwe. Ariko Muteke, uzi iyo ugize umugisha umuhungu wakubengutse namuha akakubengutse. Uzi ikinshimishije se muko ari mu bakungu, ndamutse nshatseyo nakujyana tukaba turi kumwe n'ubundi tukaguma turi umuryango tubana, nkagumya nkagufasha buri kimwe cyose. Erega Mutete, ukajya uhora njye utekereza wowe ushobora kumva ntacyo bigutwaye, ariko mo bikaba byabangamiye, kandi rwose ntabwo ugomba kukubera inzitizi y'uko. Oya muti, ujya muri kati nkurikije ukuntu bankunda nawe bazagukunda, ntabwo bankunda ngo bakwange, kandi ni wowe muryango wanjye rega mbere mfite imbere n'inyuma. Ariko niyo batabikunda rwose sinzakubera inzitizi, uzisangire uwo wakunze. Rero ndi kumva ngiye nahindutse muri njyewe, none siko numva nshaka kugumya kumureba. Sekura ntabwo turarangiza kuvuga kuri Rugamba nyine, tubanze tumuvugeho nyine. Si ubwo Rugamba nyine, vuga kuri Rugamba nyine. Rugamba ugagiye kuzaba umukwe wacu, mubane mubyare abana beza, mwishime munezerwe. Kazima tuzaba turi kumwe kana mbega mama wa Rugamba ukuntu ntari umwana mwiza. Ahubwo se Mutete, karame, urumva nta kibura koko? Kiki se? Ubwo uri murumuna wawe adafite amatsiko yo kubona umuhungu wagutwaye umutima? Urashaka kubona Rugamba? Nshaka kumubona nkamenya uwanyibiye umutima mukuru wanjye, umutima we ukaba wibera iwe rwose. Murekati, numubona uzishima, uzashimira Imana ya masengesho yose wansengeraga, uzahita ubona ko asubijwe. Wa musore twasabye Imana uzankunda nawe akagukunda niwe waje. Oya, witangira kumva ko nanjye azahunda kandi ataramboza. Ahita icy'ingenzi ni uko uwo gukunda. Icyo mvuga, azagukunda kubera ko uri murumuna wanjye, kandi agukunde nyine, yifuze kugushyigikira kubera ko ufite ubumwe. Reka, niyo bitaba yagukunze ntacyo bintwaye. Njyewe kukubona wishimye nicyo kintu cya mbere shyira imbere. Imana iradusureje wa musore twasengeye. Ku bwa Rugamba rwose ntitwakariye rucakara. Nzamukwereka rwose. Ariko noneho namenye impamvu uri kutwirya. Gusa igihe wahereye izo nkuru utavuga karangira neza, si habaye ndetse na Ayoberwa impamvu. Ubu se uzi ngo ibyawe ntabwo nabimenye? Byanjye? Ibyawe nyine. Byanjye se ni ibiki? Noneho nkareba ukuntu uri kwimaringa, uri kutwitwara uko bitari bisanzwe, kumbe wari uzi ngo rero ibyawe ntawe wabitahuye. Njyewe Muteteri ndakwitwara uko bidasanzwe? Mba nkubwire, nabitahuye. Habaye iki rero? Ushatse kuvuga ko se tutazi ko ugiye kuba umukazana uriya mu mabuja, uriya muyobozi? Umukazana nuzi ndaba umukazana we mu buryo bugenda Ako Mutete, wagereka kwijijisha koko, ukareka tukabana neza. Ahubwo wowe mbwira neza ukuntu ibintu bimeze. Ngiye kuba umukazana we mu buhe buryo? Ariko njya mbona ujya unatwihishamo, riba mu ibintu byose uba urimo ntutumenyeshe kandi dukora. Ibyo bintu biri muri uwo mutwe wabisohoyemo ukambwira. Habaye iki? Byagenze bite? Ayo makuru uzi ntazi ni ayahe? Ndaba umukazana we gute? Ese ntabwo uri guteretana n'umuhungu we? Ego mpa wacu sema njyewe. Wowe. Muteteri. Muteteri rwose. Impushyi. Reka nkubwire. Imfubyi ebyiri, njye na Murekatete, twibarira mu nzu twegereye Yewe, noneho n'umwana w'umuco. Noneho banza wumve, si bajya bavuga ngo gukeka niko kubesha? Njye nawe ndi kubeshya, none njye mbihagazeho 1000%, ugiye kumukazana uriya mu maba. Hihuta uwayobye wowe. Nanone nta nubwo wihuse, wahurudutse urahubutse, uri kuvuga ibintu by'ibinyoma gusa. Uriya musore se ndahurira he nawe? Uriya musore ariko Ni ukuri kumana nta kintu kirimo. Uzi urarahiye? Ndarahiye nyine. Erega wabijyanye ubigejeje kure, noneho ufashe unangiza Oya, umva nkubwire, ijisho rya mukuru rirareba rikibwira. Uko uba utarabitubwiye, hanjye njyewe mba narabibonye kera na kare. Yewe, yaba wowe, yaba uwabikubwiye, niba nta n'uwabikubwira ugukeka, wihuse kandi wanahura. Oya, nyumva, umva ukuri kwanjye, nta kintu kirimo. Njye n'uriya musore nta hantu duhurira, nta kintu nyine, ntabwo dukundana. Mama sakunda neza, amaso yawe akunda ari mu rukundo n'umutima, ntabwo ushobora kubihisha ngo biyobekane. Ibyo ni ibiki? Kabwo wasanga ibyo bigambo mu itorero hose birimo muri kumvuka. Oya, amahirwe ahari ni uko bashobora kuba batabizi, ariko nabo bashobora kubimenya. Oya, njyewe nta n'ibyo navuze, ariko ibyo niwe nose nabimenye wowe bimbwiye. Wabibonye se? Wambonanye nawe ryari? Uko nakubonye rero nkabyibwira, naba ni bakuru, nabo bashobora kubimenya. Wajya wihishira urukundo ntirunakugana. Ntabwo ngukunda, nta nubwo ngushaka. Niba ari nayo maco utangiye kuneretamo ucisha muri Njyewe se ngutereta? Njyewe nigeze nkubwira ko Singushaka. ngushaka? Rero singushaka. Nese Abantu muzira bababwiza ukuri. Ukuye kuri se bande se? Azi kumukunda wagira wabyemera, niba unamukunda wabyemera. Noneho none kandi ntureba ageze hano. Umuntu mujyi utangiye no kuvuga cyane ngo bakunde babyumve. Okay, ntacyo, kamvuge buhoro. Ageze aha ngaha, aya magambo uri kuvuga wayasubiramo. Aho se undi wantuwe? Ngeze ngutumwa, njyewe ndagutuma. Muzi uranshaka iki? Njye mubwiye ko nta kintu kirimo, kuki utari kwemera kuri nguhaye? Uko kuri kwawe urumva ariko gufite agaciro? Mutete, nguhamagaye kangahe? Ese undi wandetse urashaka iki? Rahira Imana, rahira Imana yera yo mu ijuru ngo ntabwo ukunda. Ntabwo ndahiye. Kirazira kurahira izina ry'Imana mu busa no mu binyoma. Karame. Dukora akantu. Yego rata, reka tujye kwitoza. Ubundi mushakaho iki? Ubwo ngendanye. Muze, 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 nimuze dubwire ubundi tu Gatoya gapenda kukuza. Duhuze ikihe kirenge rero? Tugiye guhuza. Ubwo ni ukuvuga ngo ukuntu ugiye guhuza, mbona duse nk'abazamuka gutya, hanyuma dufate gutya. Kangahe? Tugabane hagati. Tuzashyiramo iyindi ndirimbo ahubwo rero aho ngaho. Oya, yayimenya, ariko wowe ntukamurogoye rata. Banza utwereke. Indirimbo. Turazamuka kangahe? Bose waretse guhangana nanjye. Kandi ari umutoza uri kutwereka. Ese niba ari umutoza, njyewe ntabwo nshinzwe gutanga igitekerezo hano mu Mucecetse igitekerezo, banza utwereke rata, tuzamuke kangahe? Ubwo ni ukuvuga ngo turagira dukata gutya, urumva dore kabiri. Kabiri. Urumva? Dore gatatu, urumva mwese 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 mushingure mwese gutya. Ubwo ni abahungu, noneho mwebwe abakobwa muhite mungera namwe mushyire gutya takutabiye umusasa. Urumva twagiye. Bagiye. Bagiye. Ahubwo re Ubwo rero muri bano bana bacu nyine b'umushinga harimo abana babiri bavuritse. Ubwo rero nahenje kureba umubwire ngo wabibwira umuyobozi mukuru. None se bavunitse bakina, bavunitse babyina? Umwe yahubutse ngo mu iriba yagiye kuvoma, undi rero ni ibisanzwe nyine yaraguye bisanzwe. Rero ni ukubibwira umuyobozi bagashaka ukuntu babuza ko ababyeyi babo baje ahangaha kubimbwira, ndabiba ngo ndabibabwira mubimbwira. Mbese bavunitse muri iyi minsi vuba, imvune zabo ariko ntabwo zikura. Umwe yavunitse ku wa mbere, undi avunika ku wa gatatu. Ubwo rero nimbisha kubimvugira. Ikindi amakaramu n'amatushi nyine biri kubura. Kandi umva ari wansabye ko nyine abana twashyiraho umwete, abana bakiga cyane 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 abantu bato guhera ku myaka kujya ku myaka 15, ayo makaramu niba birakenewe. Ibyo ni ukubisaba ubuyobozi, ni ukubisubiza. Ariko reka ngende, hari ahantu nendaga kujya kandi ngira ngo urabona ko amasaha agiye, turakomeza tubivuganeho. Ibyo byo bizaboneka, ni ngombwa, kandi abo bana bavunitse bagomba gukurikiranwa bakavuzwa bitari cyane umuntu yabakoresha n'imiti. Kandi wumva umwe bamurinze kumushyiraho uduti ku kaboko, undi nawe rwose ngo ibara ryikoreye. Ni ukubakurikirana. Yego. Hanyuma reka ngende, reka none se ugiye? Hari gahunda zindi mfite zikomeye zihutirwa, ntacyo nimba nzakubwira. Mwese wambwiye. Oya reka mbanze nge nzakubwira kandi neza. Ferasi mba nkubwiye. Amasaha arimo aragenda, ntabwo ubona ko bwije. Humurerwa nta kibazo. Nzerwa nubwo mba ni muri gahunda z'akazi, ariko nanjye ngira gahunda zanjye. Nyine birumvikana, ariko urumva nyine ikibazo cy'aba ntabwo tukivuze ngo ikibazo cy'abo bana rero mbwiye ko hari uwo bashyizeho imiti. Ni uduti tubiri ngo bahambiraho n'umugozi. Igufwa ryikanje n'imitsi. Ni ukuvuga ngo igufwa ngo ryaturungutse. Ariko burya uzi ko nzi no kunga. Reka ngiye ejo nzaza kubareba. Ejo nzabareba hanyuma tubavure. Igihe burya nzi kunga burya ishyizeho n'imiti agaruka kanda imvune iroro. Ariko uyu mugore rimwe baraha, ubundi araha, ubundi araha. Wa mugore we hari ikintu uhishe. Mpamvu uteza umutekano muke byagenze bite? Wa mugabo niba ntabara, hari umugore wanshimuse nzi aha ngaha yampambiriye iminyururu ku maguru no ku maboko. Ko mbona hafunze? Gerageza nk'umuntu w'umugabo ntabara gusa. Imana izagutabara. Harafunze pe. Mbere umva ari intwaro wa mugabo, narembera intwaro ntabara gusa. Harafunze. Gerageza. Gerageza bakabyara. Kora igishoboka byose urebe ukuntu wantabara rwose, Imana nawe izagutabara. Keretse ndebye ukuntu narwicura urugi. Yewe mbabaye ubikore, kuko uwo mugore ntabwo ari umuntu muzima, yarangiriye nabi cyane. Reka nkore ibishoboka byose. Uwo mugore yanyiciye abana, anyicira n'umugore, arangije aranshimuta arazanjugunya hano ntabara rwose. Imana izagutabara nawe.